ni no muri urwo rwego nabashije gusigninga contract na label yo muri America irimo gukora turimo gukora EP n'umuhanzi bita Drusly ni EP zabiriho na Selena Gomez ni EP ikomeye akakanya duteri live kuri Maurox cyangwa Reka twongere tubaye kazi kuri Moriox Media Agenda TK muramba saba gukora subscribe kugira ngo mukomeze mubane nange ibihe byose gahunda zose narabwiye nti ndahari ibihe byose amasaha 28 kuri Moriox Media mugiye wakwe subscribe ubasha kumenya ibyo TK yakuzaniye ikabasuhuza bari hirya no hino abadukurikire muri mu Rwanda muri kumigabane itandukanye isaha wa bufite yari yose bitewe naho herereye reka mbwire ntigira amahoro y'Imana nongere nkwibutse ko nakwibukije abahanzi babandi twagiye tubana nabo mu myaka ya nyuma abagiye bakanyuzaho ngira ngo mwarabumvise nta muntu wakubwira ko umuziki nyarwanda ufite agaciro utazi uyu mugabo komera komera musaza Oyo yo ramba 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 ngo ramba ramba umwami wacho ga style umuntu namye mfana kabisa nanjye urabizi uri umuntu nubaha cyane kandi nkunda kubera ko ako buri unkundiriye kubera uruhare wagize mu kuzamura choga style muri rusanga ariko noneho byumwe hariko n'umuziki nyarwanda urumva rero uri umuntu w'agaciro muri industry nyarwanda uri umuntu w'agaciro ku muziki wanje Wow, merci beaucoup. Bituma nkubaha nkanagukunda kuko ibintu bikora ubikunze nta buryarya burimo nta vangura kabisa. Wow, peace. Yeah. Nguwa rero Rafiki Mazimhaka umwami wa Choga style tugiye kwibuka byinshi kuri Maurox Media. Ya Rafiki ngira ngo muramubona mu ruhando rwa muzika n'umuhanzi imyaka irasaga 10. Cumi ni mike urumva indirimbo ya mbere yasohotse 2005 ubu turi 16. Yeah. Bimeze bite muri iyo myaka 16 challenges zagiye ziba nyinshi ntabwo twabihakana challenges zagiye zigaragara ariko Rafiki wagumye on top uguma hari abahanzi burya baguma ku rwego rumwe icyo yakora cyose nubwo amari imyaka 5 udagaragara kuri rwa muzika ariko waza ukazana ikintu gifite quality kandi kiha abanyarwanda icyizere cya muzika turagira ngo twumve Rafiki challenges urugendo rw'ibyo yagiye ahura nabyo hano kuri Maurox Media ni ibintu navuga ko byaratugoye mu gutangira nk'ibintu byose bigitangira kubera ko nk'uko abanyarwanda babizi nyuma ya genocide abahanzi benshi bapfuye muri genocide barishwe abatarishwe bandi bagiye bijandika muri genocide abaye barahunga abandi barafungwa so biba nk'aho music ihagaze twebwe nka generation shyashya yarije mu Rwanda nta muntu wo kwigira twari dufite nta studio yari hari ku buryo bavuga ngo mfite mugenzi wanjye bagiye muri studio wakoze indirimbo ngo umurebereho byose byari gutangira kuva kuri zero bikwiyongeraho ko n'abanyarwanda ubwabo ntago bumvaga ko abanyarwanda bashobora kuririmba ku icyo gihe music y'abagande music y'abatanzania music y'abanyakenya niyo yari iri kuzamuka cyane iri gutradinga cyane ahantu hose umuntu akumva ko umuhanzi utavuye ubugande utavuye muri Tanzania atari umuhanzi rero challenge ya mbere yabaye ikomeye yes ni ukubona ubushobozi bwo kujya muri studio ariko nanone no kwemeza abanyarwanda ko dushobora kuba abahanzi bakomeye ya ariko buhoro buhoro tubifashijwemo namwe abantu bagiye babyumva bagenda badufungurira imitima yabo bakunda umuziki wacu uko tugenda twitabira ibitaramo n'agaciro kagenda kiyongera buhoro buhoro kugezaho umuziki ugeze uyu munsi Na mateka atari make na mateka atoroshye kugira ngo umuntu akore ikintu mu myaka 16 ariko abagihagaze ngira ngo Rafiki ni wagaciro reka mvuge ngo I salon ibintu biraryoshye acoga washe kuyishyira ku mugaragaro ariko none abantu bakibaza impamvu twagiye tubiganira kenshi ngiyewe aho nari ndi mu bitangaza makuru kugira ngo na Maurox Media twabigaruraho tukanabigarukaho iriya njyana wahisemo ni nyawe wenyine kugeza uyu munsi wa none nta nundi muntu urazana injyana nkiri first of all kuki wahise choga icya kabiri kuki wahise injyana nkiri ikintu navuga nuko mbere na mbere umuntu wese abari OG ku giti cye kubyumva umuntu wese abari we ntago wabona kopi y'undi muntu icyo kituma nyine mbarafiki nyine utandukanye n'abandi bantu noneho byaza kunjyana ya choga style ubundi natangiye nkora hip hop buriya gongoza 4 umbabarire nguhaye ku moso sinabyase ya gongoza 4 buriya ni indirimbo nanditse mbere y'igipende ariko noneho 2004 twamaze icyo gihe nigaga mu wa gatanu secondaire
ndi ndabyibuka namaze hafi umwaka wose nirukanka muri studio ariko sinabasha kugira amahirwe yo gusohora indirimbo ngo isohoke noneho rimwe nza kugira igitekerezo cyo gukora indirimbo y'urukiga indirimbo ya Afrobeat bibwiye JP na wakunda igitekerezo tujya muri studio turayikora tumaze kuyikora turayisohora Dadika Sanova niwe watangiye ayikina iza kugera iwanyu namwe murayikina cyane abantu bayikunze rero byabaye nk'ibinsaba ko nongera gukora indirimbo ijya gusana yayindi niyo mpamvu hahise hakurikiraho igikosi urumva ko ni igipende niyo ya kabiri nago ari icyaro oya hakurikiraho igikosi kubera ko urumva igipende n'ubundi kinywera mu gikosi kandi nashaka ikintu kiraho hafi nyine ya ubwo nkora igikosi nkoze igikosi abantu noneho bayikunda cyane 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 ko hari n'indirimbo y'umupira abantu benshi bakunda umupira bahise bayikunda mita numva ko nta mpamvu yo gusubira inyuma ngo nongere gusubira muri hip hop mita mbona ko iyo ariyo nzira nyine ngomba gukomeza nyuma yaho rero twari muri studio na Casanova na Big Dom nawe yararimo gukora indirimbo na JP noneho ndabyibuka umuriro wari wabuze turyamye hasi kuri tapi muri studio turi gutera story noneho Casanova yatambwira ngo iyo coga mwa style yako kama wendere abandi bazayikora coga mwa style nubwo ngubwo yakinaje igipende akavuga ati yabane ngiye kubashyiramo coga mwa style urumva so coga rero biturukaho ngaho eh aho gira ngo bibe coga mwa ndavuga coga mwa ntago biri sexy reka coga style yeah Ah, isa riraryoshye nkunda cyane yo nahuye n'aba legend ntabwo njye ntinyakubwa kuri legend kandi abahanzi mwese muhari abari kuvuka abadusanze mu gakino mwubahe bano bantu guys hari abantu nka Rafiki hari abantu nka Chanel hari abantu nka Miss Jojo hari abantu nka Big Dom hari abantu nka Makoni Koshwa hari abantu KGB imyagasani yakire uwabavuyemo hari abantu nka the brothers hari abantu nzagenda mbagarurira kuko naje ubwange ndu muri gen abo ngaho ndabashaka bazigi double 5 bari he ba Dani bari hehe bande abahanze nkabo iyo tubonye rero umuntu duhuhamya kubijyanye n'iri ya myaka yanyuzemo ndetse n'intambara zabaye kugira ngo uru muzika nyarwanda ihagarare nyamuneka mugiye mukora subscribe murebe neza ariko kandi dushake n'icyagarura support yabo kugira ngo dukomeze kubabona ku ruhando rwa muzika uragarutse muri muzika rero kuko nta nubwo ngo uragarutse ntibigeze ugenda ari kugira gutyo ugasora indirimbo imwe indirimbo ikagafata indirimbo imwe indirimbo ikagafata uracyakoresha irihe banga ibanga ni ukuguma kuri wa mwihariko wanje abantu bakunze ni ukuguma muri yanjyana nyina abantu bakunze no kuririmba ibintu abantu bashaka nanone no kugerageza kuryoshya injyana nabyo byiyongeraho ariko no gukora cyane nyine urumva ya ati no gukora cyane n'abandi mwese nyamuneka mukore cyane kugira ngo ibintu bizabashe kuba byiza hari ikintu kitwa ama beef cyane cyane muri industry tubamo yaba ari hani wacu ndetse turebye no kubihugu tureberaho kuko ibihugu tureberaho byinshi byadutanze mu muziki aho ugasanga ama beef yabo ari ku rwego rwo hejuru ejo ni nawoze mbwira umuntu ni mu Rwanda ntago turagera kuri niyo duhari baraduhisha menyeri byane by'abanyarwanda bavuga ngo kanaka tabona ibyo byose ari ibibazo ngiye kukibaza bike icyambere cyo wo Rafiki nka Rafiki sindakumva muri beef n'umuhanzi mugenzi wawe niba yaranabaye huko wenda waza kuza kutubwira icya kabiri ntigituma mu Rwanda aho hataba ama beef yo gukururana nka Alikiba na Diamond Harmonize na Diamond ugasanga nyine ibintu birakomeye ku buryo ubona abenshi bavuga ngo ni systeme y'ubucuruzi yo gucuruza ubwo bucuruzi mu Rwanda ntago tubushaka cyangwa nuko twe dufite urukundo rwinshi ntabwo navuga ko ari urukundo gusa buriya iyo industry itaragira amafaranga menshi ntago beef zigera ku rwego rwo hejuru kubera kusanga bo nka kera wenda ari beef zagiye zibaho muri kirya gihe ugasanga abantu bakubagiranye beef ejo bagasanga bagiye gutega taxi bose basanze hasigaye imyanya ibiri yo kwicarana ubwo urumva iyo ngiyo ntago ibikiri beef mu gihe abandi bumva ngo kanaka ngo yagonze imodoka ya kanaka urumva so urumva iyo beef itijya ku rundi rwego so rero mbo industry yacu ntabwo iragira incomes nyinshi cyane ku buryo beef z'abahanzi ziba za beef zikomeza ishobora no kugira no hanze y'igihugu ngo bazimenye rero kucyo warumbaje kivuga ngo kuki ntaragira beef mbere na mbere ngiyewe nakuze ndu mu rasta nakuze mbana n'abarasta so ku beefingana mba numva ari ibintu nge nkura music nka mission music nyikora nka mission ntago
nikora nka competition nayo mpamvu n'ubu ngumba ngikora umuziki nuko nta muntu ndushanwa nawe nta muntu ndushanwa nawe nkora umuziki ku Imana impaye inspiration niko nkora umuziki rero nta beef nta nubwo nyifuza icyo nifuza no gukora ibihangano bikunzwe no gukora ibihangano abantu bashobora gukunda gusa turi ku isi ntabwo uruntu ntabwo rushobora kubura mu bantu ariko ukagira uburyo byitwaramo cyane cyane ko harimo n'icyo kibazo nyine nta Ngaye ngukora Rafiki umwami wa Choga style ari hano uyu munsi turaza kugaruka ku ndirimbo ze dufite afite ibyo bitubwire bya Rafiki uri mu myaka iri imbere kuko byanze bikunze ntago umuziki ya uhagarika aracyari na muto amarasa aracyashyushye mwibutse ko Rafiki ari umwe mu bahanzi muri ya myaka bagiye barimba mu bihugu bikomeye za Jamaica n'abahanzi bakomeye yagiye hagarara u Rwanda muri za awards zitandukanye ariko muri ya myaka koko bavuga kuti birashoboka ariko icyo gihe byarashobotse ndabona ufite n'ama bring iyi ngiyo ndayibona kwa gitari why guitar this one is a gift kubera ko umuntu ya yarazi ko ndi umuhanzi so yampaye gift iriho guitar niyi ni gift nahawe n'umushuti wanjye w'umunyamerika ukina muri NFL kuna kugira abacuti kenshi babanyamahanga uvuze umushuti ukina muri NFL ndabyibuka kunda kugaragara uri mu bintu bimeze nkaho uri muri tourism cyangwa touristique cyane kuberiki bo ngira ama NGO dukorana yo hanze ari NGO y'abanyamerika yitwa Play Kids International ni NGO igizana abastari hano mu rwego rwo gufasha abana kongera gususuruka gufasha abana kwishima cyane cyane abana batabona ubushobozi bwo kwishimisha abana hirya no hino usanga mu biruhuko badafite uburyo bwo gukina badafite uburyo bwo guhura ngo nibikoresho urumva so izo NGO rero zigenda zimpuza n'abantu benshi batandukanye ari giye bazinanga bari nko mu biruhuko bashaka nko gusura u Rwanda nkabatembereza ni no muri urwo rwego nabashije gusayininga contract na label yo muri America turimo gukora EP n'umuhanzi bita Drusley ni EP zabiriho na Selena Gomez ni EP ikomeye cyane mbo ntabwo ari yanjye ni EP yanjye na Drusley na Stenuo bita Stefan we producer urimo kuiproducinga so ni projet y'abantu batatu ntanubwo izasohokera kuri platforms zanjye zasohokera muri platforms zabo kuko ni platforms ziteye imbere ziruta cyane zacu hano ku buryo ibihangano bizaba biriho bizabasha gucuruzwa ku rwego rw'isi ya rero bigenda bimfasha guhura n'abantu bikamfasha kumenyana n'aba artiste batandukanye cyangwa se abantu bashobora kugira uruhare mu muziki wanjye ku rwego mpuzamahanga bivuga ngo twebwe iyo tuzi ngo Rafiki aricaye ngo Rafiki aherereye he ngo Rafiki ko nta ndirimbo tubona wowe ufite behind ibindi bintu uri gukora kandi bikwinjiriza amafaranga kubera ko nyine urumva music yacu dukeneye kugira ngo igere ku rwego mpuzamahanga kandi kugira ngo igere kuri urwo rwego nuko dushaka izindi nzira zitugeza kurumva niba ndi kuri EP iriho na Selena Gomez ni by'agaciro gakomeye cyane nukuvuga ngo umuntu wese uzabasha kujya kureba iyo EP akabona music yanjye nakoranye nabo azashaka no kureba indi music yanjye ashobora kugera rero agafatwa urumva ni gutyo umuntu agenda growing internationally ariko yaje kugiti cyanjye ndabizi yuko na urumwe mu bahanzi b'abanyarwanda batye bacika intege byagiye bigaragara cyane byagiye bigaragara benshi aha rero hari inkundura y'abahanzi gutera ivi abandi barashaka barashyira mu mago abandi ndetse naruta tuvuge na felicitation ku make sure the best n'umwami w'ibisumizi ejo ndi yakubise double nta mikino nakuzana kawe yagize gutya haza kawe ubundi haza udutubiri urumva rero ni ibintu bihari muri industry muri showbiz abantu benshi bajya bavuga se ninde washingira umuhanzi ariko mwe biragaragara ko barimo aragenda kandi bibika abana beza baturutse muri famiye zizwi kandi zifatika Rafiki wowe what about you mbo njewe nanjye narabigerageje ntago byampiriye ariko mfite umubebe mfite umuntu ufite akuntu ukoze ari buri mwibanga se mpamvu urabitaguhiriye uko yakoze mwibanga ntago ibintu byose bitangira mwibanga ibintu byose bitangira mwibanga gusa
turacyahari ntabwo ntarirarenga wenda vuba nzabatumira we never know yeah nago tumubebe amazi kumusore no muhungu mukuru ni Rafiki Junior urumva ko nawe afite irungu imyaka irimo iragenda tubwira ijambo uwo muntu arahari akakanya duteri live kuri Maurox cyangwa kanzaguha invitation nibwo uzabimenya wenda byukuri yeah yeah ubundi reka ibyo nje tubire kubunda barasta ntago bajya bakunda ko umuntu yinjira mu bintu byabo bya gutyo cyane ariko biba bigomba kumenyekana turi abantu tume turasaza reka twaje kera nge nawe yeah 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 imyaka iri kugenda ariko buriya imana itangira igihe imana itangira igihe kandi buriya kirazira guforcing ibintu nta guforcing ibintu ibintu bibera mu gihe cyanyacyo imana yabiteguyemo so yeah iyo ugiye iyo wishyizeho pressure ngo abantu ngo barashaka ibi n'ibi n'ibi usanga uguye ahantu hatariho rero let me take my time nzabatumira inshallah kandi cyo tukwifuriza turi tumaze iminsi ntabwo ari iminsi n'imyaka imyaka igiye kuba ibiri isi yose ihagaze n'u Rwanda narwo ruri muri ibyo bihugu byagiye bigirwa ho ingaruka n'icyorezo cya COVID COVID-19 aho buri wese yibazaga bati event wenda nivamo ariko na 2021 igeze hagati buri wese akivuga turagana he nibiki ese imyaka ibiri ipfuye ubusa ngira ngo wenda nk'umuhanzi abahanzi benshi bagiye bagaragaza ko bagize ingaruka kwera ko performance niho bakuraga amafaranga ibihangano bakoraga ibitaramo bakoraga bitandukanye niho bakuraga amafaranga dusangize experience yawe muri ibi bihe by'imyaka ibiri ngaruka byakugizeho ndetse natubwira uti ngiyewe namaze kubona ibi hari isomo nakuyemo ni ibihe byabaye byakomereye buri wese atari n'umuhanzi gusa ariko by'umwihariko abahanzi kuko twebwe dukunda dukura amafaranga mu bitaramo ahantu hateraniye abantu benshi rero iyo abantu badashobora guhura biba ari ibintu bigoye cyane nkaba nabanza no gushimira leta kubera ko bigitangira yagize initiative yo gusohora miliyoni 300 zagombaga gufasha abahanzi nubwo kuri njye mbona ko leta yagize icyo gikorwa cyiza igitekerezo cyiza cyo kuyasohora ariko uburyo yakoreshejwemo nta kintu yafashije abahanzi mu byukuri kuko urumva amafaranga yagiye muri za talent detection n'ibiki nta kintu yigeze afasha umuhanzi usanzwe atunzwe n'ubuhanzi urukubyumva rero bikaba ari ibihe byakomereye abahanzi cyane kuko bigitangira abantu baravugaga bati niba mutara savinze ibiki ariko se niba warana savinze tekereza kurya imyaka ibiri utari kwinjiza urumva ni ikintu gikomeye cyane kandi usabwa gukomeza gusohora music nkaba nanashimira n'abahanzi kubera ko muri iki gihe baritanze cyane bagerageje gukomeza gususurutsa abanyarwanda nubwo byari ibintu bikomeye cyane wumva ko indirimbo zikomeza gusohoka nubwo nta hantu abahanzi barimo gukura ariko baragerageza gusohora imiziki rero ni ibihe bikomeye tukaba twizeye ko wenda turimo turagana ku iherezo ryabyo nubwo sinzi abahanzi bagiye bungukira kuri za platform zitandukanye ariko bikagaragara ko abahanzi bacu b'abanyarwanda batazi wenda cyangwa se batita ku gupromoting platform zabo ku buryo zabinshiriza hari uburyo ushobora gukoresha cyangwa gushyira ibihangano bye kuri platform runaka bikakubyarira umusaruro udahagurutse utana performance ngira ngo byagiye bigaragarira benshi ese ni ukubera iki twe tudaha agaciro platform zacu ikintu cya mbere ni uko platform zacu ziracyari hasi na market yacu kuri izo platform y'abantu basura ibintu byacu ko niba umuhanzi yuzuza miliyoni imwe ya views akumva ko ari ibintu bikomeye cyane umwaka umwe ukumva ko ari ibintu bikomeye cyane urumva ni ibintu bibabaje abandi iyo miliyoni bayinjiza mu minsi ibiri uri kubyumva so ni ikintu utavuga ngo cyatunga umuhanzi ni ikintu utavuga ko cyatuma umuhanzi akomeza producing a music iri ku rwego rwo hejuru urabyumva ni nayo mpamvu nagize nge nemeye ko kuri izo album ndimo gukoraho zizasohokera kuri platform ziteye imbere kugira ngo n'umusaruro uzabashe kuba ari mwinshi kuko urebye rwose leta igomba kugira ikintu ikorera abahanzi cyane cyane wenda nakubwira nk'ikintu nk'abantu tugomba kuvuganira twese muri weekend twese tujya muri karaoke uri kubyumva ariko abahanzi ba karaoke barabaririmbyi ba karaoke uribaza uti uyu munsi babayeho gute uri kubyumva babayeho gute kuko bo bacura ntabwo ari uvuga ngo wenda afite niyo platform izagira gutya no muri uwo mwaka ikamwinjiriza ni umuntu ucuranga buri vendredi samedi bakamuhemba agatunga umuryango uwo muntu uyu munsi
ntahantu ari gukura. Ngenda kubwiza ukuri ntago ngiye kubica ku ruhande, hari nkigiye mpura nawe naba namutanze kumubona nta kintu ufite kumufuka nkamukwepa. Uri kubyumva? Nkamukwepa. Naba mfite nk'ikintu akaba ari bwo musuhuza ambwira ati bite bite akirugurira abana akaboga. Uri kubyumva? Ni ibintu ya urumva ari giye tuza kuri media tukiyemera tukagira gute, ariko ukuri kw'ibintu ni gutyo kumeze, ni gutyo kumeze. Abantu babayeho nabi muri iki gihe kandi bari bitunze, bari bafite impano zibatunze. Urumva umuntu ibaza umuntu ucuranga nko kuva kwa kane kugira ku cyumweru akana akavuga ati niho nashyize imbaraga, niho niho imbaraga ze, nicyo kintu yize, nicyo kintu. Uri kubyumva? Urumva nk'uwo muntu kumubwira ngo wongere ushakisha ubundi buzima, ujye kuba umuyede, ujye kuba iki, ari gutanga akazi kubera ko barimo baragabanya abakozi kubera COVID. Yes, urabyumva? Rero rwose ministeri rwose mutubabarire mudufashe, natwe dukeneye inkunga nibyo, ariko cyane cyane bara mwese ndabizi mwese mujya muri za karaoke ahantu hatandukanye, bara abantu mubashake n'abantu babayeho nabi kandi bakeneye inkunga yanyu cyane kabisa, natwe turayikeneye nibyo. Ariko buriya imibabarira rutana burangiye nshobora guhura n'umufana wanjye, urumva, wakunze indirimbo yanjye akaba yampereza nk'amafaranga ashobora kuntunga wenda n'ukwezi cyangwa se n'iki, sibyo? Abahanzi benshi ibyo bintu bibabaho, urabyumva? Ariko uriya muntu wa karaoke aririmba indirimbo zindi zisanzwe agaperforminga nka gatatu mu cyumweru akabasha gutunga umuryango we, ubamaze imyaka ibiri. Ni ikintu kibabaje kandi abantu batajya bibuka. Ya nibyo, ntabwo umuntu yabitekerezaga yavugaga ngo abahanzi nta performances zihari ntabwo baperforminga, ariko bamugana abahanzi bakahawoke nawo tuzabashaka tubaganirize bagira icyo batubwira. Nibyo ibyo Rafiki akomoje, ariko tukibaza tute se nkuko wari uvuze uti leta ministeri kakanya niba bafashe, ubundi ubona babafashe iki? Nta kindi, niba baha amafaranga. Buriya nta guca ibintu ku ruhande, niba baha amafaranga. None se ko nta munsi y'urugo tugira, urumva? Nta ngurajya gukura nk'ibijumba munsi y'urugo cyangwa se nguraca igitoki. Turya amafaranga no kuryama twishyura amafaranga, urumva? Rero nta mpamvu yo kuvuga ngo babafashe ngo gutya na gutya, niba baha amafaranga babaha amafaranga, urumva? Cyangwa se bavuge bati hari ahantu hanaha mufata ibiryo nka buri kwezi, abantu mucuranga karaoke mujye muza hano, cyangwa se abahanzi babibuze mujye muza hano, aho hantu ntahahari. Kandi dufite ministeri ishinzwe abahanzi, nge nibaza umuntu ubishinzwe ahantu abari nibyo bari gutekereza bikanyobera. Ni ukuri tike, ntago nkubeshye, singiye kubica ku ruhande. Ibyo bintu ni ikintu kibabaje pe, kibabaje cyane kabisa. Ya nibyo, ni ingaruka za buri munyarwanda wese ahari ahava kajya, ariko wa mugani ingaruka zirarutana. Rafiki arahakomoje ati twebwe turababaye nk'abahanzi, ariko reka turebe noneho aba bababaye cyane. Njya kenshi nkunda kuvuga ni uretse Imana yonyine nikore ibitangaza ituvaniraho kino kintu, ubuzima bukomeze, ariko kandi natwe dushyiremo imbaraga zacu. Tugomba kugira uruhare kugira ngo ataba ari njye wanduza runaka, ugakaraba intoki uko bikwiye, ugakoresha sanitizer, ukambara agapfukamunwa, ugashyiramo social distance, ndetse ugakoresha n'uburyo bwose bushoboka kugira ngo ubashe kwirinda iki cyorezo. Buri avuga ati kiri kutuganisha ahantu habi. Twebwe rero nka Morioks Media tubyina tugana ku musozo, ariko ntabwo twajya ku musozo tutari bye. Nanone Rafiki twabonye, turamuzi Rafiki, twaramwizera Rafiki, twamusomye mu bitabo kuri Wikipedia n'ahandi, ariko dushyiriye kumenya Rafiki uri mu myaka iri imbere. Corona yabikomeje, yabirangiye, ubuzima bugomba gukomeza. Rafiki agomba kubaho kandi agomba kuririmba. Ese Rafiki, abanyarwanda bitegera Rafiki uhe mu myaka iri imbere, ubateganyiriza iki, uri kubategurira iki? Ya ndashima Imana cyane kubera ko ibintu bya COVID bikigeramo, nagize amahirwe yo gusayininga contract na label bita Brotherhood. Ni label ikorera i Geneve, ikorera mu Bufaransa, muri Jamaica na za Senegal. Nkaba ndimo gukorana nabo, rero ubu turi gukora album. Gukora album yanjye. Iyo album itandukanye na yayindi zaza kuri za platform. Iyo album ndi gukora kuri project ebyiri. Hari album yanjye bwite yo muri label yanjye ya Brotherhood, ubu ngubu nyigeze kure, maze igeze nko kuri 80% kandi zaba ari indirimbo 10 audio and video. Ubu ngubu kubera ko bongeye gukaza amabwiriza ya COVID, twahagaritse amashooting, ariko tubigeze kure. Nkaba nshimira rero na Brotherhood ku mikoranire myiza dukomeje kugirana.
hakabaho rero niyo projet yindi ndimo gukorana n'abanyamerika kuri iyo EP ndimo gukorana na Drusly nayo ni projet izabasha kumfasha no kungeza ku rwego mpuzamahanga izanacuruzwa ku rwego mpuzamahanga na promotion yayo izakorerwa kuri platform zabo rero nkaba nabwira abanyarwanda mwitege cyane album ndimo gukora kubera ko irimo ibintu byose muzakunda kuko harimo vibrations zitandukanye ariko turete wenda wowe hari ukuntu wihinga kenshi iyo tuganiriye buri gihe bafite imishinga kandi imishinga iri mpuzamahanga ariko kenshi ndakwibaza impamvu umuziki wacu dufite abahanzi beza tukabakunda tukabapromotinga tukumva indirimbo zabo ariko warenga umupaka umwe umupaka yo mu Rwanda ukumva indirimbo zabo ntago zizwi muri bya bihugu bitandukanye n'ababanda ahubwo bo rwantambara yo kugira ngo indirimbo zabo zihore zambuka zambuka amuganika rwo zivuga uti indirimbo z'abagande abanyakenya iyo umunyakenya yabishatse agasohoka rumwe ashobora kumara nk'amezi atatu yifatiye East Africa wenyine muri Tanzania ntuvuge habaye ngira ngo habaye White House y'abahanzi bakomeye muri East Africa umuhanzi wese babishatse baramupromotinga twebwe tuziriye eske ni twebwe tudapromotinga n'abahanzi badashyiramo imbaraga n'abahanzi badashaka promotion nuwo twakwita uyu munsi ngo arakomeye mu Rwanda iyo twamunye kuri televiziyo muri Tanzania kibari igitangaza gikomeye cyane ahirya ahirya why mbere na mbere ndabanza kwanza nshimira abahanzi kuko abahanzi pe barimo barakora ibintu byiza kandi barashyiramo imbaraga uko bashoboye kose arabura ikintu cyitwa mula amafaranga kuberako ya kuberako ndaguha urugero nko mugiye twakoraga kiragi wabonaga ko niyo target natwe twari dufite ko niyo wabonaga Miss George ajya kwa Kamanzi Chanel akajya kwa Kamanzi akajya muri Uganda akajya hehe wabonaga ko bafite target yo kwagura umuziki wabo kugira ngo uje ku rwego mpuzamahanga ariko challenge kabiye nukuvuga ngo wowe uvuye hano udufaranga twawe babashije kubona hano ugiye gukora indirimbo muri Tanzania n'urugero ukavuga utereka ngende wenda nko muri Wasafi arabanze hano bajya muri Wasafi akajya gukora indirimbo ariko iyo ugezeyo udufaranga tukubana make tukubana duke ugasanga n'ubundi ntago uri bukora ikintu nk'icyo Diamond yakoze wagerageje witanze mu mbaraga zawe zose uri kubyumva ariko nuhagera urageza urakora n'ubundi kintu kiri hasi ya wa mu Tanzania ya waki nero why bari abahanzi bose ubona bafite abantu babashoyemo amafaranga kugira ngo bagere aho bageze abanyarwanda ntago baragira umuco wo gufasha abahanzi gufate nk'umuhanzi ndaguha urugero Fari Ipupa aririmbiraga Kofi sibyo umukira araza aramufata amujyana muri Amerika G Unit kigezweho akorana indirimbo na Olivia wo muri G Unit uriya ni umukire wamujyanye arabyishyura byose urumva Fari Ipupa nawe kubera ko ari umuhanzi ufite talent yaragarutse ageze inaha akorana n'aba Nigeria akorana n'abahehe ahita hera hejuru uri kubyumva ruri top no iyo ugeze kuri rwego no ubushobora kwinjiza ya mafaranga agufasha kugira ngo ukomeze ukore ibintu biri kuri iyo level so n'umuntu nk'uyu munsi n'umuhanzi w'umunyarwanda uri muri Amerika akora atekereza market yo mu Rwanda gusa uri kubyumva ariko ntiwamugaya kuko ntago afite amafaranga menshi ngo yayariye anga kuyashora muri music none ko bayibereye muri Amerika iwabo wabahanzi bakomeye yashatse umwe muri bari agatamukuru ati jamaa hariya nibindi nibyo ndi kukubwira nanjye urumva ntabwo nahise mvuga ngo mpise nkorana na Selena Gomez ariko nagize amahirwe yo kuba kuri EP ariho wenda zakunda talent yanjye mugereho nanjye dukorane uri kubyumva hariyaho nibindi so nukuvuga ngo abantu mufite amafaranga hano urumva nk'ubu ngubu ushobora gukora indirimbo na Snoop Dogg cyangwa se n'undi muhanzi ugezweho muri Amerika ariko birasaba ko mwishyura menshi kandi yes kugira ngo ubashe gukorana nawe collabo uri kubyumva hano hari abanzi benshi bifuza gukorana na Diamond ariko nawe arabizi ko ntibyashoboka kubera ko ntiyabona n'amafaranga mwishyura Diamond arazana Kofi akagura Seben yiwe akamwishyura akayishyira kuri platform ziwe akaguma kuri iyo level uri kubyumva hano turabura amafaranga n'abafite amafaranga ntibashaka gushora muri muzika gira ngo wenda nuko wenda itagitanga wenda n'icyizere cyo kuvuga ngo ngewe kuko nyikunda nyizi mfite amafaranga nayishoramo kuko Justin Shoye muri Rafiki ntacyo nahomba afite talent afite injyana yihariye anshoye ku mwana w'umukobwa nka Aline Sano nshoye urumva hari talent hano hanze zifatika
ariko imyumvire yanjye siyo myumvire y'umukire ufite uruganda siyo myumvire y'umucuruzi ukomeye ngira ngo wenda ntibabuze umuntu bakonvenka Rafiki suku no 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 kubera ko aba uza wowe ujya witabira bitaramo ujye ubona ko abahanzi b'abanyamahanga bajya baza hano guperforminga hano tubakubitira mu gafuka ntago bajya baturusha public urabyumva rero icyo cyonyine cyakabaye gihereza abo bantu icyizere cyo kuvuga ati ahubwo sinzi niba ari uko batarabimenya niba ari uko sinzi ikintu nabyita niba ari ugukunda amafaranga niba ari ugukunda iki simbiza ariko nayo ni business yakwinjiza amafaranga menshi kuko niba ufasha umuhanzi ukamushyira kuri rwa rwego nuvuga ngo kashera azamuka niba aririmbiraga wenda ibihumbi bitatu by'amadolari cyangwa bitanu by'idolari arajya ku bihumbi mirongo itanu by'idolari kandi nawe muri kubyo mirongo itanu ufiteho percentage ushobora kubona afite nyinshi no kurusha n'umuhanzi uri kubyumva ikintu kibura ni icyo ngicyo ni ukuvuga ngo umuntu mufate hano mufate ukuboko umubwira uti ngwino nemeye talent yawe umujyane uvuge uti genda ngwino ukore indirimbo nk'hano muri amerika n'umuhanzi ukomeye ngwino tujye south africa shooting a video ikomeye urebe ko umuziki w'u rwanda utazamuka kuko talent zirahari ko hari abagiye ubwabo bayishoramo hari ama label ntari bushake kuvuga amazina ariko bigaragara ko yagiye ashora amafaranga mu muziki nibyo ndi kukubwira reba nawe hari abagiye nigeria hari abagiye tanzania ariko none ufata izo product fata izo product uzigeranye n'umuhanzi waho ngaho urebe niba binegeranye byibura ntabwo byegeranye ko udufaranga wari ufite turashirira kuri iyo tike y'indege dushirire kuri hoteli n'ujya gushutinga usange uri kugabanya ibintu byose usange urumva ibintu niba wagomba gukoresha nka setup zirenze nk'eshanu ugasanga urafashe nk'ebyiri urumva nazo ukuzishoboye nazo zitari top uri kubyumva ntabwo rushobora kugira kuko ubu ngubu music yabaye business uko ushoyemo ni kukuramo kuko niba tuvuge uyu munsi nkoranye indirimbo na Snoop Dogg njyewe uyu munsi igasohoka uyu munsi ndemeza neza ko mu cyumweru kimwe yabifite views zirenga na miliyoni mirongo itatu urabyumva umuntu uzampamagara kujya guperforminga ntabwo azaba mbarara kuri ya level nari ndiho uyu munsi uri kubyumva kuko azavuga ati Rafiki brand agezeho ni nkuvuga ngo kashe yawe nawe irazamuka ubutaha nusubira muri studio nusubira gukora indi ndirimbo uzakora indirimbo iri kuri level yabo nyine ku buryo mu competing nawe akajya areba akajya avuga ati iyi ndirimbo yo mu Rwanda ko mbona ari hatari akaba yanakwigana ibintu wakoze uri kubyumva rero mu gihe tutarabona nyamuneka tafuta cash tafuta franga amafaranga ngo niyo buri kimwe cyose niko abakire mutwegere dukore umuziki tuzamure kuko turashoboye twarabiberetse ese nk'ubu ngubu ubonye umukire aka kanya kuri Mauro Yacht Media agahita avuga ati ngiye fashe Rafiki ikintu cya mbere wamusaba ni iki Rafiki proje ni nyinshi kandi nazivuzeho na hano promosiyo ikomeye ni iyi ubu bwo byonyine ejo mpostinze ifoto ndi kumwe na Rick Ross mbabwira ati mutegereze ikintu cya moto iyo yonyine urumva byonyine urwego biba biriho abantu bose bahita bahabuka ariko njye hano nifuza ko umuzi nyarwanda uba yoza kumukire wari kuba uri ku rundi rwego nifuza kubona umuziki nyarwanda uri ahantu ku buryo nzajya njya mu gihugu runaka nkavuga ni wawu numvise Rafiki numvise kanaka numvise ariko n'amagurupe aravuka agasenyuka gurupe Charina ni n'abari hehe n'aba n'abakobwa bari afite imbaraga zikomeye nibyo nakubwiraga turarwanira ubusa urumva kandi basangira ubusa bita n'ibisambo kubera ko impamvu ndakubwira nk'impamvu amagurupe ari gusenyuka kubera ko guma ntayihari nta kategori y'amagurupe ihari ngo murarwanira kaka miliyoni kamwe uri kubyumva niyo mpamvu ubu ngubu ubona amagurupe yose yasenyutse ubu ngubu uhagarutse nk'ikintu kivuga kiti oke hari isho tuzaba dutanga miliyoni imwe n'igice ku kwezi ku bahanzi b'amagurupe mu gitondo wabona amagurupe arenga atanu uri kubyumva wabona amagurupe arenga atanu none kuki badashobora kugira igitekerezo cyabo ngo bagire creativity yabo yatuma baguma mu ruhande nabikubwiye abahanzi igitekerezo baragifite ubushobozi barabufite abashoramari nibo badahari
naho abahanzi ntuzagira ikintu ba blaming aho barirya bakimara urumva barirya bakimara kugira ngo nibyo tubona bibe bihari abahanzi baragerageza urumva baragerageza rwose ntazagira umuntu ugaye umuhanzi w'umunyarwanda Tutegereze ibihangano bya Rafiki kuri platform zitandukanye zaba rize ndetse niza abanyamahanga yagiye atubwira bagomba gukorana nawe afite projet zikomeye arimo arigaho hari projet yo gusohora album hari projet yo gukora EP iri kuho abahanzi batandukanye kandi bakomeye ibi byose ngira ngo wabyumvise ariko nanone wowe udukurikiye muri aka kanya muri comment gira icyo ubwira Rafiki gira inama wa mugira nagira ni icyo wumva by'umwihari kwa mugani niba uri umushoramari hari abantu bagiye bitanga nka ba bad drama hari abantu bagiye bitanga nka muyoboke yagiye akora ibintu bitandukanye nka manager w'abahanzi batandukanye ariko kandi nanone nabyo ndabikubwiraho ndanabashimira cyane kabisa nabandi bagiye bakora ibintu nk'ibyo ngibyo ndabashimira cyane kubera urukundo bafitiye umuziki nyarwanda ariko impamvu nabo bacika intege n'ukubera iki n'ukubera ko nabo ntago bafite ni ba bantu bakunda umuziki ariko badafite amafaranga menshi cyane ya gukura kuri irevo ngo akujyane kuri ya revo urumva niyo mpamvu nabo bagenda bacika intege ariko ndakubwira ngo ufashe umuhanzi ukamuvana kuri uru rwego turi huyu munsi kuko hano mu Rwanda rega nta muhanzi urutundi ushobora kufita gahita uyu munsi yego ariko ndazayigirejo undayigirejo mwese mugume muri muzengurukana wewe ejo uwo munsi ushobora kubuharawe ejo bazahararundi uri kubyumva rero ikintu dukeneye ni ugusohoka kuri iyi levo tukajya ku yindi levo urumva nuvuga ngo n'abakire kandi tuzabifashwamo n'abakire tuzabifashwamo n'abakire abakire mwese kurya mwenyine mani mukaza na tugasangira n'abahanzi bacu kuko tuba ngewe icyo nemera nuko tubashoyemo tutahomba iyo ntekereje nk'umukire washoye muri diamond mugirira ishyari eh cyangwa ureba nk'uwatanze amafaranga muri fari pupari arayabona menshi cyane Diamond nari ko numuhanga agenda kuri urutwana akavuga ati uyu ngu nawe najya ha kuko bari abana bari kumwinjiriza menshi yee baramwinjiriza menshi ariko nyine nawe nukubera ko afite ubwo bushobozi kuko afite ubwo bushobozi akaba afite none iyo uri kuri nukuvuga ngo tugize umuhanzi umwe babiri bajya kuri ura rwego bakurura n'abandi kuko niba dufite umuhanzi hano uri ku rwego tuvuge nk'urwa Diamond cyangwa se gundi muhanzi ukomeye nka wenda nka bana boy urumva bifasha abahanzi b'abanyarwanda kubera ko uwo bazakorana nawe abantu bareba bamureba bareba bazamubona bashobora kuhita bamukunda uri kubyumva bigafasha industry yose kuzamuka so usanga umuhanzi arazamuka ariko industry ntizamuke kubera ko nyine urazamuka bakuri top ya industry ejo akazaza undi nawe akaza kuri iyo top bikaguma bizenguruka gutyo wakoze cyane kwitabira ubutumire bwacu muri Morex Media udusangije byinshi tukazukeneye kumenya ngira ngo nawe dukurikiye muri aka kanya nkuko nawe mbivuga mu kanya ushobora kuba udafite amafaranga menshi ariko ufite byibuze indi nkunga watera icyo ngiye nifuza nuko tugira dushyira ibuye kurindi niba nshyize itafari rimwe hakazundusha gashyira itafari tuzagira ngo tugere kuri wa mu biliyoneri twifuza kugeraho maze tugende dushyira itafari rimwe mu kubaka by'umwihariko umuziki Nyarwanda. Iyi ni Morex Media yakoze cyane Rafiki kubana natwe nawe komeza ukore subscribe aho uherereye ibiganiro bizajya biza umunsi ku wundi umwanya ku wundi nyuma y'iki ngiki uraza kongera kureba ikindi kiganiro cyiza cyane. Gende TK peace and love.